bya imashini ari muri koma imwe ashaka kutagaruka ariko ntabwo arawera muganga ntibaramurekura. ni ukuvuga ngo iyo iyi space itaza kubaho inkuru aba ari inkuru ko Mukorenda yapfuye kandi batarakonfaminga. Umugabo arahari aracyariho. Icyo tuvuga ni kimwe ngaha, ntabwo tugena umunsi ashobora gupfa cyangwa isaha, ariko kuba atarahwera ngo abaganga bakureho bati byarangiye, ninde ufite uburenganzira bwo kuvuga ko umugabo yapfuye? Ngo ninde ufite uburenganzira bwo kuvuga ko yapfuye mu gihe abaganga batarabihamya kandi bakimuriho? Usoma ibinyamakuru byo mu Rwanda nibyo nakubwiye, nicyo cyambabaje. Banza muri isukari mu mutwe. Ibinyamakuru by'igihugu bikabika umuntu bitari official kandi nta n'uwahageze. Abantu bari kunyandikira ngo igihe ni igitangazamakuru, uretse gato uyaranyarekeye bro, igihe ni igitangazamakuru kinini cyane ku buryo gisomwa cyane ku buryo mbona ko iyi nkuru itamara umwanya w'iminota 30 itaravuguruzwa. Yego nabyo birashoboka. Osoki warufite ijambo. Osoki yarafashe ijambo kandi mureke Osoki mu kanya turamurekura kuko agiye kujya kuruhuka mu kanya afite akazi. Osoki hari ikintu rugiye kongera mbere yuko mvuga. Tubana ku rubuga bita iby'iwacu. Yego. Turubanaho. Urebe titre z'ibyo bashyizeho kandi wibuke inzego nyobozi ziri ku rubuga. Yego. Njyewe ntabwo ndimo gushidikanya. Urumva? Gusa nyine kwa muganga nibo bemeza biologically, urumva ko ibintu byarangiye. Yego. Ariko na mbere nabivuze, ukurikije igihe izi nkuru zirimo kuvuga guhera mu masaha 11 kuba hatari haza inkuru iri official izinyomoza, ahubwo bya binyamakuru dukuraho amakuru bizwi bikorana na leta cyane bikaba nabyo birimo kwandika nubwo bitagira source bikotinga. Ntabwo uri gukotinga source, nicyo kibazo cyane. Nibyo yanteye ikibazo. Oya nubigira ikibazo, komeza wumve ibyo ndi kuvuga. Sorry gatoya. Nuvuga ngo muranyumva? Arakandi message aho mawe. naringeze Ihangane Afrori, ihangane tume Osoki. Yego. Aho naringejeje ni isesengura. Ibira bitangazamakuru ntabwo byari buze bikonfaminga ibyatangiye kuvugwa saa 12 cyangwa n'imwe. Saa 12 ariko twayimenye Osoki mu bice kw'inkuru twayimenye hafi saa 6. Aha. Nyine ubwo icyo gihe no kuremba. Ariko abavuga ngo yatabarutse babitangiye mu masaa 11. Yego. Noneho kandi babishyize ku mbuga. Igihe rero ntabwo cyari buze saa 5 z'ijoro kwandika cyemeza ibyiriwe bivugwa. Cyari bube cyashatse amakuru cyangwa cyanayahawe avuga ngo aracyariho arahumeka. So ni ugutegereza kubera ko ni procedures ziri official, ntabwo King Faisal yakitangaza bafite uko babyize kwa muganga uko bakurikiza bakaba bakwemeza. Ariko hano ntimugire icyizere uko bakintege ibi biri kuvugwa byanze bikunze ntibitseze gusubira inyuma. Niyo mpamvu nababwiye mureke twibande ku bigwi bye, ibindi amatangazo ejo turayabona. Kuvuga ngo ariho arahumeka ntabwo ari byo bimuzura. Yego. Uyu ngo yaranditse. Kuvuga ngo ariho arahumeka si byo bisiba ibigwi bye. Nabeshya se? Ntabwo amasaha uyaranyandikiye Hero are ntago yapfuye mbikubwiye uretse gato mbikubwiye mbihagazeho 100% kuko ubu tuvugana ni naho ndi. Ntumvuge please. Usimajya nkuri iki murajya mvuge ikindi kiki. Urukumva? Mumbabarire mu nyumve ndi gusoma nuvuga ngo nk'iyi message nayisoma gute Oswaki. Ibyo Oswakimu avuga nibyo, ashobora kutagaruka ariko ntarapfa. Ndapfuye. Akorera ibintu yacanganyikishije. Ntabwo bicanganyikishije ndi kubasomera. Umva ukuntu anyandikiye. Arambwiye ngo hello, ni ntabwo ni bwo bwa mbere ni umuntu anyandikiye. Hello ntabwo yanze no kumbwira amazina ye. Ale arayanditse ari gusa. Ale ntago yapfuye.
mbikubwiye mbihagazeho 100% kuko ubu tuvugana niho ndi. Ntumvuge please. Ibyo Oswakim ari kuvuga nibyo, ashobora kutagaruka ariko ntabwo arapfa. Nibyo mbonye Inyarwanda yanditse Mhm. iravuga ati Inyarwanda yahawe amakuru yahawe amakuru n'umwe mu barwaza yuko Mukurarinda arembye bikomeye ntabwo yitabye Imana. Ni nyuma y'amakuru acicikanye mu ijoro ryo ku itariki 3 Mata avuga ko yitabye Imana. Sibyo niki haka turindire umucuranga turetse no cyangwa turetse gato tugende gake. Ahangaha rero urumva uyu nguyu yaranditse ngo ngende kubasomera ibiri kwandika n'abantu arega nuko batavuga. Hari status ya WhatsApp ya minister mbonye yabishyizeho. I think ko minister aba afite amakuru yizewe, ubwo yamubikaga nawe. Ni stat yamubikaga ya minister. Reka nkubwire ko ejo bundi twagiye kubona sinabonye depite wafashe inkuru yanditswe n'ikinyamakuru kidafite izina cyanditswe n'imvaho nshya agakonfaminga ko Omega ageze ku mupaka bagiye kumwa Abanyarwanda. So ibi ngibi byo nabona baribeshya nk'abandi. Oui. Umva rero ukuntu ibintu bimeze. Yego. Bimwe nababwiraga mu kanya ko ibi bitangazamakuru biri mainstream, aho kugira ngo bize bishimangira ibyiriwe bivuga ku mbuga, byari buze biduha amakuru y'ukuri. Hano Kate Press ni English version ya Kigali Today. Baranditse bati clarification. The deputy government spokesperson Mukurarinda has been hospitalized and is said to be in a coma. Contrary to initial reports earlier that he had died, government is preparing to issue statement on his condition. Ubwo murabyumva? Iyo mwayizera. Iyo biragaragara ko ivuye muri guverinoma. Avuze ko ari muri koma aho kuba uzi n'ibindi. Yego. Aho ndi kuva aho ndi kugira Faisal nta minota ihari ngiye kwata imodoka ngiye. Utavuye kuri live ariko. Utavuye kuri live ngenda turi kumwe. Godfather. Bampaye n'ifoto wi. Utavuye ahangaha dufashe Afrodi ati imodoka ndagura amavuta. Nyaruka. Umume umunota umwe dusesengure iyi tweet ya Kate. Yego. Urabona itangizwa n'ijambo clarification. Gukuraho urujijo. Yego. Uwungirije wa guverinoma Mukurarinda yajyanywe mu bitaro kandi biravugwa ko ari muri koma. Bikaba binyuranye n'amakuru yavugwaga mbere ko yapfuye. Noneho umurongo wa nyuma niwe urabaha amakuru ya nyayo kuko uvuga ngo guverinoma irimo gutegura gusohora itangazo rivuga uko ubuzima bwe buhagaze. Iyi ni Kate Press ivuga ngo guverinoma irimo gutegura itangazo rivuga uko ubuzima bwa Mukuru buhagaze. Ntabwo ari byo ibyibwiye, ihawe amakuru n'ababifitiye ububasha, ariko ubwo ntibabahaye uburenganzira bwo kuvuga kugira gute kubakotinga. So ibi ya Kate Press muyubahe muyemere Mukuru ari muri koma. Manza wumve hano rero. Yego. Wumva hano. Godfather umva ni tonto wanje. Mukurarinda ni tonto we. Kandi ku rubuga rwa famiye bamaze kubitubwira yapfuye. Njyewe ndakubwiza ukuri kandi azize umutima yaramaze igihe arwaye ariko bitari cyane. Yapfuye saa 11:30. None se reka nkubaze Godfather. Sinafata ikindi kiki. Umvaze. Yego. Iyi Kate Press ibintu yanditse ivuga ngo guverinoma irimo gutegura gusohora itangazo rivuga uko ubuzima bwe buhagaze. Niyo clarification. Nibi banditse ngo clarification.
babihawe byanze bikunze n'abayobozi bo hejuru bashinzwe kubivuga, ariko ntibabahe uburenganzira bwo kubakotinga, nicyo babivuga. Noneho nibinyurana n'ibi Kate Press yanditse, Kate Press tuzayifata nkaho yashinyaguye tugendeye kuri ibyo by'uwo mu muryango wabo. uretse gato hangaha rero erega amakuru hano nakubwiye ngo amakuru murayahasanga. Uyarambwiye ngo ararembye, sinjye mvuganye n'umurwaje iyi saha, si ngombwa gutangaza izina, namba y'umurwaje ngiyo. Osokimu nguhe namba y'umuntu umurwaje none aha umuvugishe. Oya, ntabwo izi saha mba ndi mu kazi. Yego, nubwo ndi kuri space kuko ntabwo yagombaga kuncika, dusanzwe tuyihuriraho tukaganira byinshi. Ntabwo inshuti yacu yataha ngo noneho space nyirebe gusa nyiceho, najeho kugira ngo mutarame tuvuge ubuzima bwe. So naho reka mbabwire, niba ari muri koma niho handi icyizere cy'uko yayivamo kiragoye, urumva? Oui. So nagiye Yego. ndikwerekeza ngiye kuhagera. Okay, nyaruka ngaho mutinga nugere uransaba ijambo ariko ntuve kuri space. Saka Urumva bitari bitevaho. Thank you so much. Already Aphrodite yerekeye kuri Faisal. Muguma hangata. Reka nzo nanjye mbahe ikintu ntari nababwiye. Yego. Kuko numvaga atari ngombwa. Yego. Reka nze ndebe igihe nahamagariye umuntu, ntabwo ndi bubabwire. Hari 1:54 kandi n'umuntu ukomeye wari bumpa amakuru. Yambwiye ati none se abantu bo ku mbuga nkoranyambaga batangiye kubyandika. Ni yego barimo kubyandika. Ati rero rindira gato tubanza dukurikirane turebe neza uko bigenda, turaza kukubwira. Nuko yambwiye 1:54. Umvira itangazo zose. Yego. Uyarambwiye ngo Hero Godfather ku rubuga rwa famiye batubwiye ko umutima wongeye gutera nyuma, ariko mbere bari bavuze ngo arapfuye. Gusa bibaho ko ko umutima uhagarara ukongera ugatera bigakunda. Ngayo nguko bivuze ngo ahubwo uzi indi mystère, andi mayobera y'umutima. Bango aramutse agize koma eshingiye ku arrêt cardiaque, ukongera ukiriya hakabaho reanimation ukagaruka, bishobora kuba byamuca intege, ariko agasurviva. Au contraire, igihe ari stroke yabayeho, iyo itera izindi effet zirimo amaparalysie, zirimo ubuhumyi, zirimo n'izindi effet très dangereux. Ubwo rero dukomeze bamugani tube hafi ya famiye bari kumukurikiranira hafi. Koma wenda niba muri space harimo umuguke mu by'ubuvuzi yazamuka akatubwira akadefinisa koma niki bigenda gute, amahirwe yayo nahe. Iyo dutaramye gutya abantu bajye bazamuka habe ibe educatif mu gihe nk'iki ngiki. Ndumva aricyo nicyo navuga, kuko koma bishobora kuba byaba gutyo tukumva nyuma y'igihe runaka yazanzamutse. Ahangaha rero urumva ikintu kiriho Osokim, yabitswe kuri iyi tweet dushingiyeho y'uyu muvandimwe cyangwa uyu muntu uri muri famiye uvuga ko bababikiye ko yitabye Imana, bongera kubaha andi makuru ko umutima wongeye gutera. Ese Godfather ni umuntu umwe urimo kuguha amakuru yarangiza agahita azana andi? Ndavuga amazina kambiguko. Uretse Godfather umva ikibazo cyane. Ntabwo ari umuntu umwe. Yego. Hari uwakubwiye ati ni tonto wanjye bamutukiye. Yego, reka nze ndore. Uyu uretse gato reka nze mbakubwire. Hari uwambwiye ko kansubire muri message. Hari uyu nguyu wambwiye ko Godfather njye ndumva uko bisa kose umusaza yatabarutse. Uyu ntabwo ari we. Uwo ntabwo ari we. Reba wa wundi uvuga ko ari tonto we. Uyu nguyu yambwiye ngo arambwiye
njye mvuganye n'iyi saha ngoke ararembye ngewe mvuganye n'umurwaje iyi saha, si ngombwa gutangaza izina, namba y'umurwaza ngiyi, yahise ampa nimero, uyu nguyu ni umwe, wumve tugaruke kuri uyu. Hello Godfather, nanjye mbonye oya iyi Nyarwanda oya asagiye he uyu nguyu, uzi Godfather oya kasubire muri ufite ntuzi, nazibonye ufite sources ebyiri uyu nguyu ambwiye ngo zo muri famiye ye. uyu ni umuntu umwe umbwiye ngo kwa muganga kugira ngo byemezwe. Mbega message nyinshi, mwaba muretse kunyandikira gato nkaruhuka nkamaza ngasumiza iza mbere, Osoki zimaze kuba nyinshi zamaze no gutambuka. Nguyu Osoki kera tugeze muri DM zanjye ntabwo bishoboka kugira ngo mbibone. Okay, nta kibazo. Urabona ko hari umwe wavuze ko ari tontowe, Ego akanemeza ko babwiye ko yapfuye saa 10:00 ngira ngo barayitubwiye. Ego Nyuma uhita ubona undi n'iminota 30. hahita haza undi nanone ngo muri famiye yabo wo kuri group ya famiye, Ego ukubwira ko yego bari bababwiye ko yapfuye ariko ko umutima wongeye ugatera. Ego Urumva, dushatse rero amakuru twahita twemeza ko Alemuku ntabwo yari yapfuye, ashobora no kugaruka ukurikije ibyo Abe avuze. Umutima washobora kuwushitura rwose ukagaruka akongera akabaho. Gusa bikaza kubabaza kuba Kigali Today iyo yanditse ko Ale yapfuye, Katy Press izivuga ngo clarification, wa muntu wa tonto anyandikiye agira ati ubwa mbere yayandikiye arambwira ngo Godfather umva ni tonto wanjye, kandi ku rubuga bamaze kubitubwira yapfuye, njyewe ndakubwiza ukuri kandi azize umutima, yaramaze igihe arwaye ariko bitari cyane, yapfuye saa 10:30. Hano rongeye aragaruka, iyi ngiyi yanditse saa 12:00 yanditse n'iminota 17. Reka tugaruke none harabwiye Godfather umva ku rubuga baratubwiye ngo ariho, ariko ubuzima ni ntabwo bari kutwabdetinga buri kantu, ndajya nkubwira umunota ku wundi. So wa wundi wari umaze gukonfaminga ko yapfuye saa 10:30 agarutse ambwira ko ku rubuga bongeye kubapdetinga bababwira ko ubuzima bwagarutse akiriho. Urukumva, uyu numwe reka nimufollowinga marahita mumumenye kuko nta bantu followinga, so reka nze nteke umufollowinga, ariko ngubu kanze ngushyira notification nkuzane mu bantu bimbere kugira ngo ntaza kongera kukubura. Uyu nguyu numwe, noneho hari uyu nguyu wundi wakomeza Osoki, ndacyabakurura mbazana. Abantu mutari mu muryango mureke kunyandikira ndabasabye. Abantu dusanzwe tumenyeranye hano muri gutanga ibitekerezo, message ni nyinshi cyane, mureke kunyandikira kugira ngo izingi zitaza kubura. Ariko cyakora bibaye atari byo igihe, reka mbabwire ibi binyamakuru dufite, njyewe nta nkuru Osoki muze kunyihanganira, nta nkuru itavuyemo, ntabwo igihe sinkizera, ntabwo ushobora kwizera amakuru yo ku gihe, never. Nibi binyamakuru genda urebe ku Nyarwanda batangiye guhindura inkuru, reba Kigali Today bamaze guhindura inkuru nona, reba inkuru bamaze guhindura kuri Kigali Today. So ibi ni ibinyamakuru udashobora gutrustinga, n'abantu muri kuvuga ngo hari ngo hari minisitiri wishyize kuri stati. Ejo bundi ntabwo nabonye depite yifata akavuga ko Omega ageze ku mupaka, kandi Omega inkuru avanye kumvaho nshya igahita yisiba, undi agakora speech abandi bakuma mu mashyi. Ntarabona itangazo, ntabwo ribuze kubyemera. So niyo mpamvu murabona aho ijoro nahinduye, ntabwo nkimwita rep. Kanze na tweet nakoze nyisibe, yari imaze kugira hafi 17,000. Tweet imaze gukora rimaze kugira 17,000 mu gihe kingana n'isaha imwe. Ntabwo none se reka mbazi izi like 300 mushizeho mu isaha imwe, you do like cyangwa no kutamenya gukoresha social media, you like he passed away, so mwishimiye ko yapfuye, niyo mpamvu mushizeho likes. What's wrong with you people? Reka dukomeze Osoki, murahari nyuma y'uko
At- eh, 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 erega umva ntahuye umva wagenda Gobi se gute? Godfather reka ngende urabona ko utangiye kuduha izo updates zivuga yuko yagarutse ko none ko umutima ndi we wongeye kubisoma kandi ugatera ari mu muryango we, ariko yego Swakimu sinkwemerera kugenda kandi Aphrodise none hatuvugana asigaje iminota 5 ngo agere kuri Faisal. ese ubundi erega ntacyo ubundi urasinzira oya simbizi kuko si wowe wavuze ukuntu Pascal yakubabaje eh uzi ko